We kanyo, wowe wanesheje telefone cyagiye ndi ku isoko, inzara yanyishe, we kanyo. Ubu aka kanya barimo baraguhiga. None se nicyo nigeze nkora njyawe? Ngenda. Wanted. Ntabwo wari ubizi se? Ubwo reka turebe. Cyambaye nyaga telefone, man. Ubundi wagiye ute kugira ngo bajye kukugeraho? Se uriya muhungu ubona we bitaramubabaje, mwana? Ni ibicanga benshi. Ni ibicanga benshi, ya noneho nawe ubwo yaricanze. Yaramubuze ahantu hose, yaramushatse, umwana yarabuze kandi arenda kwicwa n'agahinda. Ibintu by'i Kigali mbona bikomeje kugorana. Oya, ntabwo bigoranye, ni ibisanzwe. Uyu muneke wabona munsi ya 200 koko. Ese reba nk'uyu nguyu. Oya, wowe ngo nta kibazo ufite, dore ahangaha nta nubwo ushobora gusangamo ikibazo rwose na gitoya. Okay, ntaribi, ntacyo, shaka akantu nshyiriremo, ntaribi. Okay. Eh. Urayimaraho? Ndayitwara yose, nta kibazo. Nta kibazo, reka nkarebe. Ji, ese ko witwaye imineke mu ntoki koko? Yisubiza aha ngaha agutora agatara ariko. Cya wakintu batadufata. Aya agatara gasa harimo senkisi gaswe. Mu izina rya Imana ishobora byose, ya mineke yanjye bayijyana n'agataro, ntabwo mwamenyera. Yemwe yurururu, nimuntabare, baciye b'abahungu biruka, genda ubarebe. Zanjyegera ndazibuze, uwababona gusa, mana we, uwarushya naruhuka pe. Ubu se iya mvirope mvuye kugura ndayimaze iki? Esha, iki kintu ukabyara we, nze ndebe ko navanga. Ya. Nkibagirwa ibitekerezo mfite kuko byambanye byinshi pe. Ibitekerezo se ni kubikura kuki? Ubu tuvugana Ko twe turi gusaza. Ubu tuvugana, mugabo we, nje nkugana dore ko hari icyo wamarira kuko byandenze. Habaye iki se? Kamanzi nsome. Somaho kabisa, somaho umbwire. Shahu se Davis, zara agatebe wicare umbwire, n'ubundi hano dore ni iwanyu, uze wicare hano. Nanavuze menshi. Umbwire. Nta nubwo rwose kubera ibibazo nanjye nifitiye ubwanjye byantonze kabisa. Hey, oya, abagabo ibibazo Ariko nawe kuva na ntabwo kera worohewe. batubivugira ku nzoga. Ubwo nje nkugana, nawe ntabwo worohewe wa mugabo. Oya, urumva se? Reka nze nkubwire ibintu ntambara. Nta no gutinda mu bintu byinshi. Urabona cyagiye ejo bundi mu minsi ishize naje aha ngaha, subizi we na wa murumuna wanjye ya kesi yanjye nawe, buriya ziriya nzoga yazaga kwaka ntabwo nabaga nazi muto. Yampaye buriya, uzi ko nagize ngo rega n'umutwe muri kunyina. Reka da. Nawe navuze iti murumuna we wari usanzwe umutuma Uriya mupeti ugira ute? Yarazaga wewe ukazimuha kuva mu izina ryanjye, nagera mu rugo ngasanga umupeti yanyweye. Nibaza ahantu akura amafaranga y'izo nzoga. Square, umva, yari kuzagutuma nza kukwimura, ntanakwimura rega. Business si imikino. Bikanyobera neza neza. Ikintu cyaje kubaho rero, ubwo cyagiye tuva ahangaha, urabyibuka? Ndabyibuka cyagiye. Twaragiye Mwenda kurwana. Tugera mu rugo, umuhungu ndamwicaza nka murumuna wanjye. Urabizi ko ari murumuna wanjye twasigaranye njye nawe twenyine. Ndamwicaza ati ngiye kumugira inama. Nsanga umuhungu afite mu mutwe, ese umwana ni ibiki yanyweye? Yariye ibisazi, yisize insenda. Ubwo mugira inama, muganiriza, umwana atabyumva. Yampaye. Afata umwanzuro wo kugira gute, wo gusohoka mu rugo, aragenda. Aba aragiye. Aragenda. Ako se koko yaragiye sha, cyangwa ni kwa kundi abagabo n'umujinya duhita Njyewe tugira? ngubu zihashize icyumweru. Cyangwa uriya mwana ko ari we wasigaranye, ari we wari ufite, wari umuvandimwe? Hashize icyumweru yaragiye. Sinzi ahantu yagiye. Narashakishije, naragenze. Urabona? Ahantu nagiye. Yewe. Naramubuze. Warabaririje se? Ariko ntabwo twarabaririje. Dushobora kuba twanamushaka. Sasa rero ikintu tugiye gukora. Narashiraga telefone akamarete simwibise. Nagwa rubizi se? Ahubwo reka tuzana gasaka turebe. Ariko cyambe nyaga telefone man. Nakwagara rero ndikubona uri kurya nk'ufite inzara. Aho kamarete karimo ibiceri se kareka. App ni bya danga. Nta kintu kibereyemo. Ese ngibi babyibye ngo bimaze iki wakira? Aho cyambe ni telefone boy. Wapi nta kintu kibereyemo. Ni karisomani. Nta kintu kirimo. Puh. Ariko icyambe ni agafone boy. Aga gafone baraduha 70. Arwanutse turakiza. Reka tugere batadufata nka boy. Siko za boromane. Siko bya bintu birarya banza wacu. Wowe mba narakurabe gaswere. Wowe none imirindi gaswere. Ntabwo uri kutwumva se gaswere. Ya baratufashe gaswere. Tuchapaka tunachomoka. Rero gahunda niyo ngiyo. Ngiye kugushyira ifoto ye kuri WhatsApp. Noneho wewe umuntu uzajya uza ujye ubinkorera nk'umuvandimwe. Ubinkorera umfashe. Wegira wenda ndaba ndeba uburyo bimeze. Tayari rero yakugezeho. Yagezeho. Ya baba komara cyari cyifashe nk'ikinyabibazo. Sura muhungu ubona we bitaramubabaje mwana. Nibicanga benshi. Nibicanga benshi noneho nawe ubwo yaricanze. Nawe yaricanze kabisa ariko arabeshya. Mfite utuntu arabeshyera ubusa. Nari mfite utuntu ngiye gukurikirana. Kaze naye ngere mu rugo. Oya ta dukurikirane. Kuva uri muraba wenyine. Ni ibibazo ni ibindi bintu. Noneho ubwo ngubwo yeho uzambwira uko nge nzakubwira uko bigeze. Sawa sawa. Nakabonye kuri WhatsApp. Sawa sawa. Bimeze gute Baruma? Salama Kenny. Amakuru se? Ni meza. Biragenda. Ahubwo ukiza. Turuje ndi gushaka twagize ikibazo. Mwagize ikibazo. Tumaze iminsi dufite ikibazo cy'umwana turi gushaka wabuze. Ndabizi kandi wowe ujya ukora ibintu by'amamuvu muri kano gace. Waba umuzi? Hari aho ugeze kumubona? Uyu muntu waba umuzi uwo mupeti? Kwende umwitegereza cyane se. Sha twaramubuze kabisa, twashakiye ahantu hose mu Biryogo, twashakiye za Batsinda, nyuma za Kabuga, ahantu hose twaramubuze uno mwana. Twaramubuze kabisa. Kandi mukuru wabameze gutya agahinda karenda kuzamutsinda mu nzu. Uyu mwana niwe babanaga gusa. Mukuru we yaramubuze, amaze igihe amushaka pe. Yaramubuze ahantu hose yaramushatse. Umwana yarabuze kandi arenda kwicwa n'agahinda, arenda guturika. Ubundi se uyu mwana yarabuze? Yarabuze, tumaze igihe twaramubuze. Hafi amezi 3. Mukuru we arenda kuziyahura nta kijya no mu kazi ngo yamusigiwe na nyina. Akira. Ubundi se yitwa nde? Ngo mba njya numva niba bamwita ngo bibura benshi ariko ngo nibicanga benshi. Bicanga benshi. Dore ko akanura nawe no kuri iyi foto nabonye wagira ngo byaramucanze. Izajya gucanga biwabo. Nawe nzi. Nawe nzi kanjye ku kazi nari nje kunywa agacupa. Neze dore bahise bamamagara ku kazi kambanze ngereyo hari udukoresho narisize natanze. Kanjye kudutanga wenda. Yewe ubwo uzambwira kabisa, uzambwira numubona. Ngo bicanga benshi. Ni bicanga benshi uzambwira numubona kabisa nubwo wise wihuta. Nzaba nkubwira nta kibazo. Ndabizi ko ujya ugira uburyo bwo kubona abantu benshi no. Numubona uzamenyesha. Sawa rero nzakubwira ntugire ubwoba. Nta kibazo nubwo wihuse. Mise njya ku kazi. Ya. Siko sha bicanga be. Yes boss. Ese basi. Basi. Nakwitabye. Ko shabicanga we. Ukumva. Narakubwiye ntuzaza gucangacanga iwanjye mu rugo. Hari ikibazo cyabaye? Iwanjye mu rugo nta muntu ujya uzana ibintu byo kuwucangacanga. Narakubwiye uzajya gucanga bene wanyu, njye sindi bene wanyu. Ese ko ibintu byose nabikoze, dore nzigaje gukoropa kano kabaraza gusa, ibi byose byabaye. Nzigaje gukoropa kano kabaraza. Ubundi mbere y'uko ugera iwanjye wakoraga iki sha? Njyewe se? Wagakora mukuru wanjye. Mukuru wawe. Mukuru wawe ni muntu iki? Mukuru wanje ni umuntu uri aho ngaho uri gushaka akazi nk'abandi bose, nta kindi kintu akoraga. Ntawe n'umuntu ushaka akazi nk'abandi bose. Mukuru wawe ni muntu ki? Bose nagusobanuriye, mukuru wanje ni umuntu uri aho ngaho ukora akazi koroheje, ufitiye umugore. Ariko sha iwanyu bigeze bagukubita? Iwanyu bigeze bagukubita? Iwanyu bigeze bagukubita? Imikino muba muzana iwanjye ni iyihe sha? Uzi no gukinga se? Uzi ko nagwana nawe? Nagwana nawe? Niko. Mbwira ikintu wakoze mbere y'uko ugera iwanjye mu rugo, kuko ngewe ntabwo nakishingira ibibazo byawe. Urumva neza? Urumva? Ntabwo nakishingira ibibazo byanjye. Mfite ibibazo byanjye n'umugore wanjye turimo. Ntabwo ushaka kwikorera ibibazo by'iki by'abandi bantu. Byanje. Urumva? Urumva? Umva sha, nakemera kwishingira ibibazo byose byose, ariko ntabwo nakishyiraho ikibazo cy'undi muntu. Urumva neza? Nzemera uzajya urya iby'iwanjye, urye uryame mu nzu yanjye, ariko ntabwo nakemera yuko njya mu bibazo kubera wowe. Urumva neza? Ndikukumva. Urumva neza? Ndikukumva. Mbwira ibintu wakoze. Mbwira ibintu wakoze mbere y'uko ugera iwanjye. Ntabwo nigeze ngora ndi kuza mu iyi nzu. Mbwira ibintu wakoze mbere y'uko ugera iwanjye. Ndi kuza mu iyi nzu ntabwo nigeze ngora, nabaga kwa mukuru wanjye. Ubu aka kanya barimo baraguhiga. None se hari icyo nigeze ngora njyawe? Oya. Uri Osama Bin Laden? Oya. Osama Bin Laden oya pe. Mbwira, uri Osama Bin Laden wowe? Oya. Ni biki wakoze kugira baguhige? Uri umwanzi w'igihugu? Nyine reka ngusobanure. Uri aduyi? Oya njye. Uri aduyi? Bose banza uri gukina. Uri aduyi wowe uzi wanjye. Mana we peti yanjye. Mbwira ibintu wakoze mbere y'uko uza hano iwanjye. Kuko njyewe nkunda igihugu cyanjye. Urumva? Ni nayo mpamvu umuntu wese mbona ari wanted mba ngomba kuba umusiposa kumufata. Mbonye uri wanted wakoze iki? Ubwo ngiye uretse ngusobanurire nje ndi kuza hano. Uzi wawe. Nyine kaze ngusobanurire nyine. Urasobanurira ubundi icara hano. Sobanurira. Wakoze iki? Ubwo nyine nje ndi kuza hano. Numva ngusobanurire. Nje ndi kuza mu rugo rwawe rero nje nabanaga na mukuru wanjye. Mwarabanaga. Twarabanaga. Kuko njyewe ndababyeyi mfite. Ubundi ababyeyi afite. Ni ukuvuga ngo twembi turi imfubyi. None njyewe naje nabwo twarabanaga, noneho biza kuba ngombwa yuko ashaka umugore. Arambwira ati rero shaho bicanga benshi ndabo twabana muri iyi nzu, kandi uko n'akari icyumba kimwe ngo tuyibanemo turi abantu batatu. Uri umuntu w'umugabo ashaka iyo uje kwibera nawe wihigire, nanjye mbane n'umugore wanjye. Nuko naje iwawe. Ngo wabanaga na mukuru wawe afite umugore. Njyewe twarabanaga, bigira arambwira ati rero ubu tuvugana dore nzanye umugore. Iyi nzu ifite icyumba kimwe na salo ntabwo twayibana. Arambwira ati rero umuntu w'umugabo nawe amaze gukura, sohoka nawe ugende ushake ubuzima bwawe wihigire ku giti cyawe. Nuko nisanze iwawe. Ese hari ikindi kintu njyewe ngora bakubwiye ko njyewe nibaga koko mwuka byawe. Umva sha, sishaka kwikorera ibibazo by'urugo rwanjye, nikorera n'iby'abana umugore wanjye avuga ko yatoraguye mu muhanda. Guhera uyu munsi fata utwawe uzinga ugende iwanyu. Kuko ugiye kunyirukana kurinda nazi kuko nawe. Fata utwawe ugende iwanyu. Kuko boss kuko ugiye kunyirukana kuko nizina ry'Imana niko bivuze basi nabere cyo zawe. Umva. Guhera uyu munsi fata utwawe uzinga ugende. Nta kindi mfite cyo kuvugana nawe. Ezi boss uri wanted va iwanjye. Naje murabira ni muwe kuko. Nisohoka nkusanga iwanjye biraba. Ezi boss uzi ko bag yanje yapfuye wenda ipakira mu. Narayizanye ishaje. Baga yawe? Bag yanjye nayo nishaje, Rwanda bag mbi. Nese ndabijana mu mufuka. Ikibazo ufite ni ikihe? Ni icya bag. Bitwara muri envelope cyangwa bitwara mu mufuka? Kuko boss ko abantu bagabuka imbabazi. Okay. Imbabazi ngiye kuguha ni zimwe. Sibyo? Genda kwa Kalisi tumubwire ngo ntabwo ibaga uze uzinga utwawe ugende. Kandi sinongera gusohoka nkusanga iwanjye. Basi shiramo imiyaga nta kibazo ariko genda. We jya kwa Kalisa tumubwira aguhe igikapu ikindi. We nanjye nkagufata. Amajana yanesheje telefone mani nanjye tuneka nanjye ndashaka ko tumuhemukira. Yaramemukiye bamfata yara ku isoko n'ibya gaboro ka phone. Uzi ibintu yaneje abantu mu isoko. Ariko nanjye ndashaka kuhita muhemukira. We kanyo wowe wanesheje telefone cyagiye ndi ku isoko inzara yanyishe. We kanyo umunsi ndakwica noneho. Cyagiye warampemukiye kanyo wowe none umunsi ndakwica. Mutabare! Yesu! Mudutabare! Mudutabare! Umuntu uri hafi ngo mudutabare! Mudutabare! Mwana uracyahumeka! Nimudutabare! Yesu uracyahumeka! Uri muzima! Bica! Bica! Mwana bagira baza badutabare nyabone! Babwira badutabare! Bica! Mwana wa turacyahumeka! Bica! Bica! Yewe nari narakubuze kurya nibi mwana wa uracyari muzima agatima karacyatera bica fasha tumuhagurutse turebe ko twamukura aha ngaha. Baba we mana we ubu koko mwadutabaye haba muhagurutse fata gace gace fata aho kaboko mana we mwadutabaye koko mwadutabaye we. Ba wicaye. Ubundi wagiye ute kugira ngo bajye kukugira gutya? Turacyahumeka. Hazamo amagara Davis azamufashe. Ubundi umuhamagare. Ubundi wagiye ute? Cyana we. Ba wegamye hamamagare Davis azamfashe. Mubwire mfasha we mfasha mbaze mamagare no muhamagara. Humura urakira uraba muzima. Mana we uracyarimo akuka. Humura komera. Hamagara we safata telefone yo kitinda gucamo koko gatayitaba. Hamagara wakabyara we. Subu yagiye. Hello. Umeze ute David? Bicanga ndamubonye.